mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera kure cyane atambuka nk'inyenyeri umutima umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanguru ushaka kureba Imana. Amen. Mu gihe cyo gusenga amasengesho agera kure, aho amafaranga atagera amasengesho agerayo, aho icyubahiro kitagera amasengesho agerayo. Reka dushimire Imana igitunezeza kandi kabana natwe uko byaba bimeze kose. Hari Imana igitwumva, Imana ishimwe. Hari icyo Imana yavuganye natwe, reka tukirindire Imana izagisohoza. Ni Imana itabeshya. Umuntu yakubeshya ariko Imana ntago yakubeshya. Umuntu yaguteranya ariko Imana ntago yaguteranya. Umuntu yakuvuga ukuri nuko utari ariko Imana ntago yaguteranya. Imana ishimwe cyane. Birashoboka ko waririmbira Imana ariko hari ikibazo ufite, birashoboka ko wadiyakona ariko hari ikibazo ufite, birashoboka ko washumba itorero ariko hari ikibazo ufite, ariko reka nkubwire hari icyo Imana yavuganye nawe. Imana yibutse isezerano. Imana yibutse isezerano ijyanye n'abantu. Imana ishimwe ijya yibuka. Niba hari ikintu wavuganye n'Imana, haleluya haleluya haleluya. Niba hari icyo Imana yakubwiye, wowe ntugire ubwoba. Imana irinze icyo yavuganye nawe. Imana yibutse isezerano. Gihe kimwe yigeze yibuka Sara. Haleluya. Imwibuka arabona nanzira, ariko Sara Imana iramwibuka. baranabahoye Imana. Bajya babohora Imana abantu bavuga ati Imana ndabona bitagishobotse, ndabona bitashobotse. Yarayibohoye aravuga ati uzamere Ishimayeli umugisha. Yego, kuko Isaka we ndabona atazaza ariko Isaka azaza. Haleluya haleluya. Imana ishimwe. Nubwo ibihe bikomeye azaza Bizemera nubwo bitameze neza none nejo haleluya. Ariko ntabwo babwibihe kubera ko Imana yavuganye nawe. Imana yacu iracyakirinze. Imana yibutse isezerano kuba yagiranye n'abisezerano. Imana yibutse yabwiye abantu bayo ndetse naho yakibabwiriye. Imana yamahurije kugisohoza kubera ko ni Imana itabeshya. Yesu ashimwe. Ndabashije mu izina rya Yesu. Ni Mugeni TV ngarutse ngo tuganire ijambo ry'Imana, tuvuge gukomera kw'Imana, tuvuge imirimo Imana yakoze. Hanyuma turi kumwe n'abatumirwa bacu twatumiye, turi kumwe n'amasengesho, turi kumwe n'abikora Imana, muri kumwe nanjye Mugeni. Turabaramukije mu izina rya Yesu. Abari mu gihugu, abari hanze, turabakunda. Amahoro y'Imana nabane namwe. Natwe turashima Imana iturinze, kandi namwe ndizera ko Imana ibarinze. Abo bitameze neza ndabifuriza gukomera. Hari igihe bitagenda neza none, ariko none ejo bikagenda. Imana nibaha umugisha. Tugiye gutangira dusenga Imana, tuyishimira kuko mu bibi mu byiza tugomba kwishima. Masengesho amakuru ashima Imana, bikora Imana amakuru ashima Imana iminsi myinshi. Dushimye Imana ko twongeye guhora dushimye Imana tuvuga kwera kwayo. Ndibaza ko namwe Imana yabarinze, Imana yabanye natwe kandi ikabana natwe. yego rwose yabanye natwe. Tugiye kuganira n'abantu, abakunzi ba Mugeni TV, abakunzi b'ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana ndetse n'uri kudufata amajwi n'amashusho nawe turamusuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane nawe, adukorera akazi gakomeye. Imana ijye umuha umugisha. Urera urakiranuka kandi uzabana n'abera. Ijambo ryawe n'ubuzima, ijambo ryawe ryatumye tubaho, ijambo ryawe ryatumye isi ibaho, ijambo ryawe rituma ibitari biriho. Ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe rifite ubutware ndetse n'ubushobozi. Turagushimye ko wera kandi ugakiranuka. Ijambo ryawe n'ubuzima n'inkota.
ayiwe uyu mwanya turagushimiye warinze masengesho warinze bikora imana warandinze urinda umuryango wanjye warinze igihugu warinze itorero ry'Imana muri rusange warinze abanyarwanda n'abanyamahanga izina ryawe nirihabwa icyubahiro tugarutse muri aka kanya rero nyemerere duheze imbaraga z'abadayimoni mu izina rya Yesu kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo umwe cyangwa babiri nibaterana uzururuka kubana nabo turaritse mwuka wera kugira ngo abane n'amasengesho mwuka wera abane nanjye mwuka wera abane n'abikora imana abane n'ugiye kudufata amajwi n'amashusho mwuka wera abane n'abazadukurikira n'abazumva iki kiganiro nyemerere imbaraga z'Imana isumba byose zibane nabo kandi mwuka wera arushaho kuganza kandi ategeke iki kiganiro tugihamagayemo imbaraga z'Imana imbaraga zibyutsa abaguye imbaraga zisubizamo abari bacitse intege wongera uduhembure kandi iyo tugiye kuvuga ibyawe tubanza kuva mu bidatunganye eza ubugingo n'umubiri kuko umwuka wera ayiwe nawe utweze udutunganye imbaraga z'Imana zitubonekeho n'utweze weze ubugingo kuko aribwo buzabona Imana weze n'umubiri kuko tukiri mu isi ubitse iby'umwuka ubitse mwami iby'umwuka wera ngaho gomeza kutuneshereza cyo turogoye n'inama z'abadayimoni mu izina rya Yesu umuntu uwo ari we wese ntaba ari we mu masengesho ntaba ari we nanjye ntaba ari njye bikora imana ntaba ari we hagararane natwe uburyo wabanye na Kuro uramubwira ngo umva Kuro we uwo nimikishije amavuta mubwira ko wamumenye vugana na Zerubabeli ayiwe Uwiteka vugana n'umusozi wari imbere ye wavuganye na Yeremiya vugana n'amagufwa yumye yari mu kibaya ubu ari kuvugana n'ubwoko bwawe mu izina rya Yesu wongere kutubyutsa imbaraga z'Imana zikorere muri twe umwuka wera w'Imana aganze kandi ategeke kandi uduhe ibyahembura imitima y'abantu ntago twamenye icyo imitima ikeneye ariko amagambo yawe naba muri twe turaza gukora icyo ushaka ntaba ari twe twararikaga umwuka wera kugira ngo aze kuba ari we uganza kandi aze kuba ari we uyobora iyi gahunda umwami nyemerere buri muntu wese uzumva iki kiganiro kizagira aho kimukura kigire n'aho kimushyira tubigusabye twizeye ni mu izina rya Yesu amen. twakiriye masengesho twakiriye bikora imana bagiye gutangira batwibwira babwire abadukurikiye nanjye benshi baranzi abatanzi ni Mugeni amazina yanjye nitwa Ishimwe Josiane ndi umugore mfite umugabo n'abana Imana ibaha umugisha Amen. nkunda gusenga ndi abantu b'Imana gusenga n'ubuzima gusenga bihindura amateka senga bitanga agaciro senga birema ibitari biriho bikabaho senga bituma umuntu yihangana senga bitera gukomera senga bitera kumenya uko ubana n'abandi cyangwa uko witwara muri situwasiyo ugezemo kandi iyo twabaye imbere y'Imana gusenga kwacu kujya kugira umumaro hari umuririmbyi uvuga ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu
agera kure cyane atambuka nk'inyenyeri umutima umuntu ujya imbere y'Imana ugakomanguru ushaka kureba Imana. Amen. Mu gihe cyo gusenga amasengesho agera kure. Aho amafaranga atagera amasengesho agerayo, aho icyubahiro kitagera amasengesho agerayo. Haleluya. Amen. Mu gihe cyo gusenga aho imiryango itagera inshuti ntizigereyo nawe ukabona utagerayo uhata umusengesho. Birasobanura ikiganiro cyacu aho utagera aho ubona utakigerera. Yego. Bikora ahantu utagera hamwe ubona byakurenze abyanze uhatuma isengesho. Uhatuma isengesho ukavuga ngo wite ugereyo. Yego. Mu gihe cyo gusenga rero ngo aya masengesho atambuka nk'inyenyeri ntago akumirwa. Yego. Aya masengesho dusenga ari ntakumirwa. Imana ishimwe. Ngo agera kure cyane ngo atambuka nk'inyenyeri ngo niko umutima w'umuntu uri musenga Imana aya masaha unkurikiye ujye umera. Imana ishimwe. Umutima w'umuntu ubaye imbere y'Imana ujye umera nk'inyenyeri izamuka ijya ku Mana. Haleluya. Amen. Aratubwiye ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana n'umwana mutoya, umukene, umukire, uciriritse, usuzuguwe, uwubashye, urwaye, urembye, utarwaye akaba azi gusenga ntabwo ajya agira ubwoba. Imana ishimwe. Mu ntambara waba urimo, mu kigeragezo waba uhagazemo, kondisiyo waba urimo ntabwo ujya ugira ubwoba. Imana ishimwe. Ariko tuyihereze icyubahiro umwami. Umuntu usenga ntajya agira ubwoba. nawe usenga kino. Hari ijambo nkunda, umuntu usenga ajya abasha guhanda ibihe. Umuntu usenga ajya abasha gutungura iminsi igihari. Yego. Umuntu usenga aratungurana ajya atungurana. Umuntu usenga atungura iminsi. Yego. Umuntu usenga gusenga ni ubuzima. Gusenga ni imibereho. Nawe nkurikiranye ndakwifuriza gusenga. Imana ishimwe cyane. Umuntu usenga ariko turavuga usenga ngo ntago azagira ubwoba. Nubwo umuntu yagutera ubwoba, nubwo ibihe byagutera ubwoba, nubwo uburwayi bwagutera ubwoba, nubwo banki igutera ubwoba, nubwo ideni riguteye ubwoba, uriberemo ntago uzagira ubwoba. Imana ishimwe. Ngo kuko uwo muntu ajya afashwa no kugira gute no gusenga. Ngo aya masengesho rero aragenda agakomanga ku Mana imbere y'Imana, akanyeganyeza intebe y'Imana. Arakomanga. Ishimwe. Wowe unkurikiranye bavandimwe, aho utazagera uzatuma isengesho kandi ntabwo uzatsinda. Muririmbyi yaravuze ngo ntawe usenga kina. Haleluya. Ntawe usenga kina ntabwo bijya bibaho. Nta muntu ujya utoba urwondo asenga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndabifuriza gusenga kuko gusenga ni ubuzima. Gusenga bitanga amahoro. Wowe unkurikiranye urimo unywa inzoga kugira ngo ubashe gusenga, ufata ibiyobyabwenge kugira ngo ubashe gusenga, ukumva ko kujya mu buraya ari byo byatuma ubona amahoro, bya bindi urimo ushakiramo amahoro ntabwo ariho hari amahoro. Ahubwo kubana n'Imana no kubana n'abantu neza ngo nibyo bizana amahoro. Bana n'Imana hanyuma amahoro araza. Hari igihe umuntu ibibazo bimurenga akavuga ati ndamutse mfashe inzoga, ndamutse mfashe itabi, ndamutse ngiye mu busambanyi, ndamutse mvuye aha nkajya aha, ntabwo ari byo bitanga amahoro. Bana n'Imana. Twabonye Imana itanga amahoro. Bana n'Imana, komera ku Mana. Imana ishimwe. Amen. Turabakiriye. Murakoze cyane. Ndabasabye mu izina rya Yesu ubuntu n'amahoro bituruka ku Mana yacu nibibane namwe aho muteraniye, aho muri kutwumvira. Imana amahoro ibagirire neza. Amazina ni Masengesho Louise, ibindi Imana amahoro duhana umugisha. Ndi umukobwa. Imana ihabwe icyubahiro. Twakiriye Masengesho kuri Mugeni TV. Imana y'amahoro ni muhereza iki umugisha. Twakiriye umukozi w'Imana
nawe natwibwire yibwire inshuti abavandimwe badukurikiye. Haleluya. Abatoje mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Bikorimana Papiasi. Ni ya Kicukiro, ndi umubyeyi. Imana iduhana umugisha. Imana imuha umugisha. Tuguhaye ikaze, twishimiye kubana nawe kuri Mugeni TV. Imana iguha umugisha kubwo kumvira umurariko wacu, ukemera kuza gusangira natwe ijambo ry'Imana, ukigomwa umwanya wawe, ibyo wari urimo ukora ukaza kubana natwe. Imana y'amahoro igire gute, iguha umugisha. Amen. Murakoze. Imana ibaha umugisha. Muratwakiriye kuri Mugeni TV. Imana ibaha umugisha mwinshi. Imana ihabwe icyubahiro. Reka tuganire ku ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Turasoma igice cyawo cya mbere, dusome ku murongo waho wa 11. Twumve icyo Imana igiye kuvugana natwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ni igice cyawo cya mbere, umurongo wa 11. Dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo maze marayika w'umwami Imana amubonekera ahagaze iburyo bw'igicaniro cy'imibavu. Zakariya amubonye arikangagira ubwoba, ariko marayika aramubwira ati witinya Zakariya, kuko ibyo wasabye byumviswe. Umugore wawe Elizabeti azakubyarira umuhungu, uzamwite Yohana. Turasimbuka dusome 23. Haravuze ngo iminsi y'imirimo yishize asubira iwe. Bukeye umugore we Elizabeti asaminda, abihisha amezi 6. Aravuga ati uku ni ko umwami Imana yankoreye mu minsi yandebagamo, ikaneturura mu bantu. Tuvuge ngo amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Reka duhereze Imana icyubahiro. Imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Amen. Dusomye ijambo ry'Imana dusanze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka. Luka uyu nguyu yari umuganga, ariko aza gukora n'umurimo w'Imana. Bivuze ngo umurimo wose wakora birashoboka ko wakora n'umurimo w'Imana, ibintu byose bigakunda. Imana ishimwe cyane. Amen. Bibiliya iratubwiye ngo uyu mugabo Zakariya ndetse n'umugore we witwa Elizabeti bari abakozi b'Imana. Barasengaga, bakoraga umurimo w'Imana, kuko Bibiliya itubwira neza ko Zakariya yari umutambyi. Imana ishimwe. Bibiliya iratubwira ngo igihe cya Zakariya cyari kigeze cyo kujya gutamba ibitambo. Yego. Ubufindo buramufata, basanga Zakariya ni ukwiriye kugira gute, kujya gutamba ibitambo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Reka dushimire Imana igitunezeza kandi ikabana natwe. Uko byaba bimeze kose hari Imana igitwumva. Imana ishimwe. Hari icyo Imana yavuganye natwe, reka tukirindire Imana izagisohoza. Ni Imana itabeshya. Umuntu yakubeshya ariko Imana ntago yakubeshya. Umuntu yaguteranya ariko Imana ntago yaguteranya. Umuntu yakuvuga ukuri nuko utari ariko Imana ntago yaguteranya. Imana ishimwe cyane. Uyu mugabo Zakariya yuko yakoreraga Imana we n'umugore we Elizabeti bari bafite ikibazo cyuko batagiraga umwana, ariko bakomeza gukorera Imana. Reka mbwire wowe uri gukorera Imana ufite ikibazo, uri kuvuga ngo ugiye kureka gukorera Imana kubera ikibazo ufite muri iyi minsi. Reka korera Imana uko byamera kose, korera Imana. Haleluya. Nta mpamvu nimwe kudakorera Imana. Zakariya yatubereye urugero rwiza kubera ko yakoreye Imana nta mwana agira. Yakoreye Imana akiri mutoya, bigera naho abona ko bitakishobotse ko umwana kimubonye, niko yajya gutambira Imana. Agezeyo marayika w'Imana, haleluya, basomye ngo marayika w'Imana arangije aramubwira ngo Zakariya witinya, kubera ko gusenga kwawe kwageze imbere y'Imana, gusenga kwawe muri make kwarumvishwe. Icyo Imana yavuganye nawe kizasohora. Dufite Imana ishobora byose, Imana itibagirwa, Imana yibuka isezerano ikaza kuyibuka n'uwo yaribwiye, yarangiza ikarisohoza. Yigeze ibwira umugabo witwa Yeremiya, iramubwira ngo Yeremiya, nakumenye narakurema mu nda y'umubyeyi wawe, ndangije ngushyiriraho kuba umuhanuzi uzahanurira amahanga. Reka mvuge ngo icyo uzaba cy'Imana yari ikizi. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ibaza Yeremiya ijambo rikomeye, iramubwira
ngo mbese Yeremiya mu ntoki zawe ufite iki? Uyu munsi wa none mfite Bibiliya. Ariko Yeremiya yari afite inkoni mu ntoki. Imana iramubwira ngo ukubonye iyo nkoni niko ndinze ijambo ryanjye, ndinze n'uwo naribwiye kugira ngo nzarisohoze. Ndagira ngo nkubwire mwene data, wowe uduteze amatwi, wowe udukurikiye, Imana irinze icyo yavuganye nawe. Imana iracyari kirinze. Nubwo ubona nta nzira, nubwo ubona nta buryo, nubwo ubona bitazasohora, nubwo ibimenyetso byagushiranye, ariko reka nkubwire ngo icyo Imana yavuganye nawe iracyakirinze. Umunsi imwe Imana izagisohoza. Jya nkunda kubwira abantu, abwira ngo iminsi iba myinshi ariko igahimwa n'umwe. Haleluya. Igeze ibwira umugabo witwa Yobu, iramubwira ngo noneho hamagara. Hari umuntu wakumva. Hari igihe umuntu ahamagara abantu bakamukupa kuri telefone. Hari igihe umuntu ahamagara amareza akabura. Hari igihe umuntu ahamagara akabura umuntu wamwitaba, telefone igacikira. Ariko reka nkubwire ngo telefone y'Imana ifite rezo, ntabwo ijya iva kuri rezo, ntabwo umuriro ujya ushira. Hamagara Uwiteka arakumva. Nubwo waba urwaye, hamagara Uwiteka azakumva. Nubwo waba ushonje, hamagara Uwiteka azakumva. Nubwo wabona nta nzira, ariko hamagara Uwiteka, Uwiteka wazakumva. Imana ishimwe. Muririmbyi yavuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu, aravuga ngo wajya agera kure cyane, yarangiza agatambuka n'inyenyeri, akagera imbere y'Imana agakomanga, amasengesho arakingurirwa. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe. Zekariya Imana ivugana nawe, iramubwira ngo Zekariya witinya. Kuko hari ibintu byari bimutinyishije. Wowe udukurikiye witinya, wowe urwaye witinya, wowe ufite ibibazo witinya, wowe wabuze urubyaro witinya, wowe urushako rwananiye witinya, wowe wabuze urugo witinya, wowe wabuze umwana witinya. Hari Imana ishobora byose. Wowe utagira akazi witinya, turagukomeje kubera ko Imana yacu irashoboye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Imana ivugana na Zekariya, iramubwira ngo Zekariya witinya, kubera ko gusenga kwawe kwageze imbere y'Imana, kandi niko kugiye kumanura Imana. Imana igiye kumanurwa no gusenga kwawe. Niba warasenze ukiranutse, gusenga kwawe kugiye kumanura Imana. Imana izireba ibyo wayibwiye, yiteguye kubikora. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Tuhereze Imana yacu icyubahiro. Kubera ko Imana yacu irashoboye. Wewe witinya, wewe wasenza yitatu witinya, wewe winginze Imana witinya. Imana yacu ijya yumva gusenga, Imana yacu yumva kwingingwa. Abantu wabinginga nibikunde, ariko ijuru iyo waryinginze, ijuru. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya. Oya wewe witinya, nubwo bikomeye witinya, nubwo ubona nta nzira witinya, nubwo ideni rya banki ryabaye ideni witinya, nubwo kereda ubona ari ikibazo witinya, kubera ko ari ijuru ryumvishe gusenga kwawe. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Nubwo ubayeho wenyine. Haleluya. Oya witinya mwene data, witinya wowe udukurikiye. Imana irashoboye kandi Imana aciri mu kazi. Yavuganye nawe niyo kwizerwa. Imana iracarinze ijambo yavuganye nawe. Imana yacu si umuntu ngo ibeshye, Imana yacu si umuntu ngo yivuguruze. Iki Imana yavuganye nawe, Imana yacu izagisohoza. Imana ihabwa icyubahiro. Birangije ngo Zekariya arangije ngo marayika w'Imana aramubwira ngo Zekariya, nubwo washidikanyije kubyo navuganye nawe, si ubwa mbere navuganye nawe, ariko naje kubishyiraho iherezo. Ukeneye marayika w'Imana ugendana nawe, ukeneye marayika w'Imana uza gusohoza ibyo yavuganye nawe. Haleluya. Yari yarumvise Imana Imana ishimwe, yashigeze arananirwa, Imana ishimwe, ararambirwa, haleluya, aracogora, haleluya, nkuko nawe dukurikiye unaniwe. Imana ishimwe. Hoya hunaniriwe, Yesu yarabyumvise. Yesu yarabibonye. Nubwo wasenze ukumva ko byarangiye, ndagira ngo nkubwire ngo araho Imana yacu yanditse. Imana yacu ijya yibuka isezerano, Imana yacu ijya yibuka icyo yavuganye n'umwana wayo. Ntabwo Imana ijya yibagirwa. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Maze ngo Zekariya asubira mu rugo iwe, niko twasomye ijambo ry'Imana. Asubiye mu rugo iwe ibintu biremera. Reka mvuge ngo Yesu yahageze ibintu bijya byemera. Yesu yahageze ibyari byaranze byijyana mu murongo. Yesu yahageze urubyaro ruraboneka. Yesu yageze urushako rurakunda. Yesu yageze akazi karaboneka. Yesu yageze amadeni arishyurwa. Yesu yahageze ibyari byaranze biremera. Ahubwo tumira Yesu ahagere. Haleluya. Yesu agere mu byawe. Yesu nahagera ibintu byose bizemera. Aze Yesu uko abisanze siko asiga. Ntabwo ari ko abisiga. Oya Yesu ageze kwa Elizabeth, asanga Elizabeth yibereye mu turimo twe.
ariko yari yaravuganye n'ijuru, yari yaravuganye n'Imana. Reka mvuge ngo umuntu wavuganye n'Imana ntaterwa ubwoba n'ibyo ari guhura nabyo, kubera ko hari Imana ishobora byose. Zekariya akigera mu rugo ibyari byaranze biremera, mu ijoro rimwe bita bikunda. Haleluya. Reka mvuge ngo Imana ije kugutabara ntabwo bifata iminsi, ntabwo bifata amasaha, ntabwo bifata igihe kirekire, ahubwo Imana ihageze ikora icyayizanye. Imana yacu ni ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Bibiliya yatubwiye ngo nibwo ngo Uwiteka araneturuye. Reka mvuge ku ijambo gutetururwa. Reka Imana iguteturure. Ntabwo nzi ikibazo umazemo igihe kirekire, ariko ndinginga Imana ngo iza kuguteturura. Wowe udukurikiye, wowe uri kutureba, wowe uri kumvira ijambo, iri jambo ribohora umutima wawe. Imana iziguteturure. Iyateturuye Elizabeth abona bitagishoboka. Elizabeth ashaje. Elizabeth yarashaje, ariko nubwo yarashaje aricyo yari yaravuganye n'Imana. Hari ikintu yari yaravuganye n'Imana. Yo Yesu yahageze amazina arahinduka, yo Yesu yahageze amateka arahinduka, yo Yesu yahageze ibyari byanze biremera. Uyu mubyeyi yabonaga nta nzira, yabonaga bitazakunda, yabonaga n'imyaka yaramusize. Reka mvugane n'ababona ko imyaka yabasize, icyo Imana yavuze izagisohoza. Na jambo Imana ivuga ngo rihere. Umuntu yari kubwira rigahera. Haleluya. Umuntu yakubwira ijambo rigahera, ariko turashimira Imana. Imana yavuganye natwe, ikurikirana ijambo, ikarikurikirana uwo yaribwiye, ikamurinda. Nubwo wahura n'ibibazo, Imana irakurinda kubera ikintu yavuganye nawe, yarangiza ikazagisohoza. Ariko mwamere Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Imana irindanye n'icyo yavuganye nawe. Imana yaturinze. Ubundi ahabo haba hararangiye. Ariko kubera icyo Imana yavuganye nawe, icyo Imana yavuganye nawe nicyo gitumye kurinda. Icyo Imana yavuganye nawe nicyo gitumye ije gukora. Haleluya. Imana ije gukora icyatumye kurinda. Imana ije gukora icyo yavuganye nawe. Hari ikintu Imana yakubwiye, niyo mpamvu yakirinze kugira ngo igisohoze. Imana ishimwe. Reka mbabwire ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Icyo Imana yakuvuze Imana izagisohoza. Ntabwo Imana ijya ibeshya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ahubwo hagarara mu mwanya Imana igushaka ikakubona. Hagarara mu mwanya Imana iri kukureba ikakumenya. Hagarara aho Imana yavuganiye nawe niho izagusanga. Imana ishimwe. Imana yiteguye gukora. Haleluya. Imana yiteguye gukora. Imana yiteguye guteturura abantu. Imana yiteguye kunezeza imitima y'abantu. Imana yiteguye kumva gusenga. Imana yiteguye gusoza amasezerano y'ibyo yagiye igirana n'abantu. Kuko uyu mugabo Zekariya nubwo yari umutambyi, Bibiliya ivuga ko yari umukiranutsi, ndetse n'umugore we bakoreraga Imana bakiranuka, ariko bagira ikibazo cy'uko batageraga umwana. Birashoboka ko waririmbira Imana ariko hari ikibazo ufite. Birashoboka ko wadiyakona ariko hari ikibazo ufite. Birashoboka ko washumba itorero ariko hari ikibazo ufite. Ariko reka nkubwire, hari icyo Imana yavuganye nawe. Imana yibutse isezerano. Imana yibutse isezerano rijyanye n'abantu. Imana ishimwe ijya yibuka. Niba hari ikintu wavuganye n'Imana, haleluya, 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 haleluya. Niba hari icyo Imana yakubwiye, wowe ntugire ubwoba. Imana irinze icyo yavuganye nawe. Imana yibutse isezerano. Gihe kimwe yigeze yibuka Sara. Haleluya. Imwibuka babona nta nzira, ariko Sara Imana iramwibuka. Baranabahoye Imana. Bajya babohora Imana abantu. Bavuga ati Imana ndabona bitagishobotse, ndabona bitashobotse. Yarayibohoye aravuga ati uzampere Ishimayeli umugisha. Yego. Kuko Isaka we ndabona atazaza. Atazaza. Ariko Isaka azaza. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Nubwo ibihe bikomeye azaza. Bizemera. Nubwo bitameze neza none nejo. Haleluya. Ariko ntabwo babwibihe. Kubera ko Imana yavuganye nawe. Imana yacu iracyakirinze. Imana yibutse isezerano kuba yagiranye n'abisezerano. Imana yibutse yabwiye abantu bayo, ndetse naho yakibabwiriye. Imana yamahurije kugisohoza kubera ko ni Imana itabeshya. Zekariya yabonaga byararangiye, aravuga ati ubundi byashoboka bite? Umugore wanjye Elizabeth arashaje, ndetse nanjye ubwanjye ndashaje. Nawe uyu mwana wa mudu witeka, ntabwo umugore wanjye azashobora kumuheka, ntabwo azashobora kumuhindura imyambaro y'impinja. Ariko aravuga ngo hari ijambo navuganye namwe, ndi Uwiteka nje kurisohoza. Aravuga ngo nta jambo avuga ngo rihere. Aravuga ngo je guhindura ibyo yavuze aje kubikora. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Tumva tugiye gusenga Imana. Imana iguha umugisha. Tumva tugiye gusengera muri iri jambo. Utuma isengesho. Wowe ufite isezerano kandi Imana ije kurisohoza. Kabubona bitinze, kaburi mubohora Imana. Yego. Kaba wumva ucitse intege, kabubona naho bizava. Yego. Gareba hirya no hino. Imana iracyafite inzira. Ibumoso n'iburyo.
warangiza ukabura uburyo Yego. ariko iracyafite ubundi buryo Imana ifite uburyo. turashima Imana ku buryo bw'Imana Imana ifite uburyo. Imana ishimwe. ngo ifite inzira zirenga iki igihumbi kandi ntigiburamo iyinyuramije ntago yaburamo iyinyuramije kugutabara. uburyo yagendereje Elizabeth. Amen. Amen. aba ariko natwe tugenzere Imana ishimwe. ahantu uryamye kuri icyo gitanda uriho muri ako kazi urimo muri urwo rugo urimo wumva waburiye igisubizo Yesu aracyafite ikindi gisubizo. Amen. aracyafite ubundi buryo uburyo bw'abakomeye bwarashize uburyo bwawe bwagushiranye uburyo bw'amafaranga urabona bwashize uburyo bw'abaganga bwaranze ariko tukuzaniye kwakira ubundi buryo aracyari uburyo aracyari ubundi buryo. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. dushima Imana itita ku myaka ntago Imana ireba ku myaka ntago ireba igihe umaze mu kigeragezo hari igihe abantu barambirwa ibintu ntago ireba ko abantu babivuzeho cyane abantu cyangwa ngo irebe uburemere bwabyo ukareba uburemere uburemere bwabyo uburemere bw'ibyo turashima Imana ko ije gutabara. Haleluya. ariko iyo Imana ije gutabara yego ntago igigisha abantu inama iramutse ikoresheje inama bavuga baturiya byararangiye bibye birakomeye ariko iyo ije kugutabara iyo yiziye abantu barabimenya. Haleluya. kandi dushima Imana ko ikora ikintu kiyitiriwe ku buryo abantu bose bazamenya ko Uwiteka yagutetura ari we wabikoze. hari igihe Imana iguteturura wowe nkurikiranye Imana niguteturure bikora imakira gutetururwa n'Imana. ndabyakira mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Ndabyakiriye. Amen. hari igihe Imana iteturura abantu n'ukuri. hari igihe Imana iteturura nta buryo nta nzira Imana iguteturure bikora uko ari igihe ndayumvise. Haleluya. Amen. kabana mu gitondo byanze gushya hari igihe umuntu arara mwishuka wishyikiriye ubara amasaha ngo urebe ko bucya bwanze gushya ariko ntacyo bitwaye rero ngo hari kurira kwararira umuntu ariko bwaki impundu zikavuga. Haleluya. turashima Imana ishimwe. turashima Imana kwakira ubundi buryo aracyari ubundi buryo ushobora kuba yaragutabaye 2018 ukaba ubona uyibuze 2024 ushobora kuba yaragutabaye 2008 ukaba ubona 2024 waboneka haracyari ubundi uburyo buracyahari. ndumva mfashije tugiye gusenga Imana tugiye gusengera abantu Imana ishimwe babandi bumvaga ku buryo bwashize yego twari igihe umuntu agera akavuga ati ariko ndabona Imana ishobora kuba byarahoye nago byarangiye yatabaye Zakariya ko Imana ni magana yatabaye Elizabeth yatabaye Sara ibya Sara byo birarenze. Haleluya. n'Imana ikora ubwenge bw'abantu babona ko bidashoboka ndagira ngo bizarare mu ijambo rivuga ngo turi imbere y'Imana ikora ibyagutse. Haleluya. Ibyagutse. Imana ishimwe. Byagutse. Ubundi iby'abantu badashoboye nibyo Imana ishoboye. Hari igihe tuvugira ngo Imana yatanga umuceri, Imana yagira gutya, hari ibintu twamaze kumva ko Imana ishoboye mu buryo bworoshye. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana ikora ibyagutse, ifite ubushobozi bwo kugusha imvura iwawe ahandi itaguye. Amen. Ifite ubushobozi bwo kugukiza abandi bapfuye. Ifite ubushobozi bwo kugukiza indwara yisha abandi. Ifite ubushobozi bwo kuguha urubyaro ugeze muri 90. Ifite ubushobozi bwo kugushyingira 40 igeze. Iracyafite ubundi buryo bwo kukugaburira babona ko inzara ikwishe. Imana iracyafite uburyo bwo kugira ngo wiga amashuri ubona ko byahagaze nta menerevari. Imana iracyafite ubundi buryo bwo kuguhereza agaciro aho wamburiye agaciro. Imana iracyafite ubundi buryo buracyahari. Aho abantu babona ko nta nzira, Imana ifite inzira. Aho babona nta buryo, Imana ifite uburyo. Aho abantu babona ko byarangiye, ku Mana birakomeje. Ntabwo Imana ikinanira. Ku Mana birakomeje. Tugiye gusengera. Haleluya, haleluya. Guhagarara mu mavuta yo guhanurira abantu mbabwire ngo iracyafite ubundi. Iracyafite ubundi. Irakomeje. Masenge. Tuzamure muri resengesho. Shyira abantu imbere y'Imana bumvaga ko bwahagaze. Haleluya. Dusengera abantu babonaga ko byarangiye. Abantu babona ko bitagishobotse. Dusengane nabo. Ku Mana biracyashoboka. Ku Mana biracyemeye. Ukabona ko byarangiye ariko. Murabizi. Nawe ubwe wakireba ugasanga byararangiye. Ukabyuka ubwira Imana atari ko Mana. Siko ubu tujya tugira abantu bagera mu gihe akavuga ngo ariko wanyuye. Yego. Nyicyurira nabona ko byarangiye akabona ko nta kintu kimaze mu isi kubaho ari byo bikomeye kuruta urupfu. Ariko Imana ifite uburyo. Ariko Imana ifite uburyo. Imana ifite ubushobozi. Imana ifite imbaraga.
tugiye gusenga. Intwaro ya mbere wo dukurikiranye, wizere kandi wizerere mu byagutse. Amen. Muri ubu buryo Imana ifite, hari uri kuvuga ngo wamaka akazi, ngo nakora utu tuntu duto. Ndagira ngo wowe nkurikiranye ukora ibintu byagutse, kuko ni turi imbere Imana ikora ibintu byagutse. Ntabwo Imana ikora utuntu duto, ahubwo Imana ikora ibyagutse. Wizerere mu bintu byagutse. Imana ishimwe. Mana nziza. Haleluya. Urera Mana. Haleluya, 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 haleluya. Wowe urareba ukitegereza ukamenya ibyo umuntu akeneye. Mu izina rya Yesu ufite uburyo bwo kugaburira abantu, uburyo bwo kwishyura amadeni, uburyo bwo gutanga agakiza, waramutabaye bamuteturura. Uwiteka Mana ikomeye, dusuzumye turebye tubonye neza gusa natwe Mana twabonye neza yawe, reka natwe abadukurikiye tubagirire neza, twabonye gukomera kwawe. Kandi babona nta buryo batereza uburyo, abo babona nta bushobozi ubaho ubushobozi. Abakurikiranye iki kiganiro cy'ijambo ryawe, dusengeye abafite intambara z'uburyo butandukanye mu izina rya Yesu. Umurongo Satani yabashyiriyeho tuwukujeho imbaraga z'amasengesho mu izina rya Yesu Kristo. Tubahesheje gutabarwa, tubahesheje imbaraga zinesha. Abari mu bitaro hari ubundi bushobozi, abari mu ngo zabo hari ubundi bushobozi. Mu izina rya Yesu Kristo uri mwiza Yesu. Tubahesheje kubaho niyo mpamvu abari mu biraro, abambaye ubusa, abashonje, abakuramo inda, abatarigeze batwita, ubahe gutwita. Ijambo ryawe bituma umuntu atwita, rigatuma umuntu abyara. Ijambo ryawe rikura umuntu mu ruzerero rikamuha gakondo. Haleluya. Ijambo ryawe rirere boregenema riramuremera rikamukiza mu izina rya Yesu. Haleluya. Topeforegonema abafite amadiplome bahunitse turayasengeye mu izina rya Yesu. Tutumye isengesho. Haleluya. Ab'ubwenge bwanze mu ishuri turabasengeye Mana. Ni izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Aracyari ubundi buryo. Dushimiye we wari udukurikiranye aho uri, wagendaga wicaye, uri mu kazi, uri mu rugo, uri mu modoka, twakubwiraga ngo haracyari ubundi buryo. Nimero yanjye urayisanga aho hasi. Ndetse waba akeneye gusengerwa, uburyo bwo gusenga, uburyo bw'amasengesho, ukeneye inama, waduhamagara. Dusenga kuwa gatandatu, kuwa kabiri, kandi wizere Imana. Yesu yaravuze ngo tumwizere mu rugo rwa se hariyo amazu menshi. Yego. Yaza kuba adahari yari busiga abarabitubwiye. Amen. Amen. Dushimiye rero we wari udukurikiranye. Undi muntu uwo ari we wese ubufasha washaka kuduha, ibitekerezo, inama zanyu, abaduhamagara, abandika komenti, abatwereka ko badushyigikiye, Imana ibaha umugisha, kuko Imana iduhagurukije muri iki gihe ngo tuyikorere. Imana iduhagurukije kugira ngo twongere dutange ijambo ry'Imana. Tugeze mu minsi igoye, tugeze iminsi y'ubuhenebere, abantu turi kwivugira ibindi, ariko birakwiye ko ijambo ry'Imana ryubahwa. Imana ibaha umugisha rero, naho ubutaha. Amahoro y'Imana abane nawe.